ugerageze ubizi bwose bushoboka nago ndwanyije imiti yanyu wenda bashobora kuba harimo n'abavuzi bari kunyumva unyihanganire munyandikire muri comment musigemo nimero yanyu ndaza kubahamagara mwabavuzi mwe wenda niba harimo abankurikiye ariko akenshi usanga bari abakobwa barimo bangirika kandi impamvu tuba tubivuze kuko tuba twabibajijwe cyane nta mpamvu kugira ngo duceceke kandi tuba twabajijwe icyo kibazo kandi tugomba kugisubiza umukunzi wacu rero yatwandikiye avuga ngo